ariko gusa ni byiza utabikoze aba ari umuturage wabikora ukaba uri umusirimu ubu ni ko bifatwa niko babifata cyane ariko ntabwo tubirwanya ariko byakagombye gukorwa mu buryo bwiza mu buryo bwiza kurusha buriya cyane tubahaye ikaze nk'ibisanzwe ni ya cano yanyu y'abanyarwanda ni ya cano y'abarundi ni ya cano y'abantu batuye isi bose bashaka kumva ikinyarwanda n'ikirundi twongera gushimira n'abari abantu badukurikira bo mu Bubiligi Bufaransa Amerika Australia na East Africa hafi ya bose badukurikira cyane numvise no muri South Africa batubwira ngo tujye twongera imuti ariko rwose mujye mutwihanganira ntabwo twakora ikiganiro cy'isaha kuko buryo dukoze isaha hari aho tuba tubangamye hari aho tuba tubangamye rwose mujye mwihangana tuba tuzi ko amamegabayiti ari njye n'ikibazo akagorana ku bantu benshi cyangwa ngo duhitamo gukora ikiganiro natwe ntabwo tubanga kugira ngo tutazagira aho tubangamira kuko ba umuntu adusabye kirekire kuko twarabitekerejeho ariko tuzareba ukuntu turebe ikitabangamira benshi ahubwo tuzajya dukora ikiganiro wenda turase ku ntego kugira ngo ikiganiro kitazajya kiba kirekire kugira ngo bibe byiza kurushaho kandi ni ukuri ikaze mu kiganiro ariko uyu munsi ngo hari insanganyamatsiko tujya kuvuga insanganyamatsiko irahari ijyanye na birthday sinzi niba tubyumva kimwe amaniveriseri isabukuru parties ariko cyane cyane amaniveriseri buriya hari tuvuze wenda nk'ibyo by'isabukuru y'amavuko hari umugabo wadusekeje baratubwira ati buriya rero ntabwo nzi igihe navukiye ahubwo nzi umwana ntabwo nzi itariki ntabwo nzi itariki gusa hari akantu abantu bose baba ngo ngo umuntu wese uzabona kugira ngo abone hari itariki ya mbere y'ukwa mbere ngo ntabwo abe azi igihe yavukiye buriya ikintu kizakwereka iyo nawe ariko umwana warabibonye ngo indangamuntu nyinshi ibyo abantu benshi bagiye bazifata cyane cyane muri za bityo igihe bafataga indangamuntu bwa mbere kiriya gihe cyacu cyane indangamuntu zagendaga zihita ugasanga umuntu yavutse itariki ya mbere n'ukwa mbere ugasanga abantu bose bavutse mu kwa mbere ku itariki ya mbere iriya rimwe iriya zeru na rimwe cyangwa rimwe niyo itakunda kugora abantu hari bashinzwe ibijyanye n'amarangamuntu hamwe n'abashinzwe kuyafata ntabwo biba bijya bibagora cyane kuko ni ibintu biborohera cyane kuko bavuga tutabizi yaba yoroheje akazi cyane ngo hari abantu benshi cyane rwose ngo aho ngaho ngo niho ubonera umuntu utazi igihe yavukiye niba nawe waravutse ku itariki ya mbere uzabihindure kugira ngo batazagufunga nahawe itariki nubwo itariki itandukanye itariki umwaka wundiwe ariko amatariki yo baribeshye ntabwo ari nk'abantu nk'ay'ahamezi ntabwo ari nk'abantu bavuga ngo wavutse ryari ngo navutse ngo barimo gusarura ubunyobwa cyangwa se bahinga amasaka gusa twihanganisha abantu ku marangamuntu yabo hariho itariki ya mbere kandi atari cyo gihe ngo y'ukwa mbere iyo bari nacyo gihe rwose byaba ari byiza cyane harya buriya babita basebunani niwo usanga babunani ariko buriya umuntu witwa bunani cyangwa se bunani sinzi uko babyita njye mbona buriya bo ntabwo babeshye kuko iryo zina ntabwo byanze bikunze iryo zina riba ryaraje bakurikije icyo gihe ariko bitandukanye nawe ugasanga umuntu yitwa Emmanuel yitwa Bruno yitwa Sharafu yitwa n'abandi ugasanga hari itariki ya mbere yo kwa mbere bakumbye kuko mu kinyarwanda cya kera bakumbye kuba barakwise sebunani cyangwa mukabunani uretse ubundi ubu bisa nk'ibyahindutse kandi harimo iterambere wenda niko bamaze n'amagenerano usa nk'aho bagiye bayakura mu bitabo by'irangamimerere kuko ntabwo bagikunda gukoresha amazina kubera ukuntu wongeye ngo uvuge ugasanga nk'umubyeyi abyariye ku nzira umwana avutse akazamwita Nyanzira Kanyanzira cyangwa Kanyeshyamba ugasanga wenda nk'umwana aravutse avukiye muri kondisiyo zitoroshye ugasanga bamwitiye ko iyo kondisiyo yavutsemo ugasanga bagiye bamwita gutya ngo Hakizimana nzabamwita ugasanga wenda mu isomo nzabamwita kubera ko abona ko izina rye gusa abona wenda atazi ko azakora akavuga ati amara gukora abantu nzabamwita atabizi neza nzabamwita cyane izina rikaba rikujije
n'ukuri abantu bakunda kwitabira ibyo ngibyo rwose tunasuhuza abantu cyane abaravuye mu byaro akaza yagera mu mujyi agahita ahindura amazina agahindura n'itariki yavutseho byose akabihindura yarangiza rwose bigahangwa bigafata ariko waba se umubyeyi we arakubwira ati ngiye umwana wanjye rwose bamwitaga rya mukuru ariko yageze i Kigali numva ngo asigaye yitwa ngo ni Kade ugasanga byavuye ku madini ya Kigali yitwa koko ngo ni koko se ni koko kitwa nga Josiane yitwa Jose Jojo mbese ukagenda bagahindura mbese nakajyabugira buto bagenda bamushyira kuri sayizi bashakamo none se nta muntu uzi uretse ko ariko yiba aribyo simbizi ngo yitwaga ngo ni nyiranzamurera ikimana yamumbereye arisa uwera nawe unyumvira kandi birafatanye utagira ngo narisa ubwabyo uwera nyirabyo nyiranzamurera ukwa ngo ni intore rimwe kuva hariya kugera agatangira n'indi nteruro izina rikarangira abasi bashyira ku ndangamuntu ugasanga babashyira ku misago indangamuntu izajyana kujyaho cyane rwose tubone rero kubashimira abantu banyuze mu tuntu nk'utwo abantu bitwa amazina nk'ayo nawe tutavuze batari proud yayo batari proud yayo benshi bajya bagira gutyo bakajyana n'ubuyobozi akayahinduza amazina bigeweho cyane ariko nyine umubyeyi bavuga ko izina rikurije n'aho warihindura babandi barimenye mu myaka yatambutse uzakomeza guhamagara kereka bapfuye nta kavuka abandi kandi abwiye iyo bapfuye hari ababanje kumenya iryo zina rikomerezwaho bajya bavuga ko izina rikurije muri Kinyarwanda ni cyiza cyane abanyarwanda ni abahanga cyane hagakurikiraho abarundi n'abanyarwanda bamwe burya buriya niba muretse ko basa nkaho ariko buriya kuko ari ibihugu bidatandukanye ariko ubundi ntacyo wagombaga kucyo buriya hagati yacu nabo harimo bamwe batwaye abandi niba atari twe twabatwaye igihugu nabo badutwaye igihugu ahubwo reka ngiye mbayishyizana abarundi n'abanyarwanda reka ngiye kubayishyizana bazatubwire uwatwaye n'ururimi uwatwaye twese tuvuga indimi zikumva kuko ujya uzi ko usanga umurundi arimo kumva ikinyarwanda cyane kurusha umuntu wo mu majyaruguru cyane rwose za ruhengeri cyane ni ukuri cyane rwose haba tuye za kirundo za kibitoki za bujumbura tubonere kubasohoza cyane bakurikiye muri za santire muzi namwe cyane kereka ibintu byose nk'aho bita muri za buyenzi ariko ariko cyakugora haracyaburugomo ko twajyaga twumva abantu babo baduhamagara ngo hari ukuntu barwanye buriya baracyabigirana buriya bakunda kurwana cyane mu buyenzi cyane ko hari umuntu ugiye kubana hano ariko nawe ari umunyamahane cyane ariko ntawe dukasinze turasuhuza ni abavandimwe buriya amahanga aba hose ntahataba nta gihugu wabura iyo uvuze umurundi uba uvuze umunyarwanda wavuga umunyarwanda ukaba uvuze umurundi cyane rwose turabonera kubasuhuza twabazaniye ingingo igana ku isabukuru niyo ngingo tukiriho mutagira ngo twatange ariko hari ukuntu bajya bagira gutyo ugasanga umuntu ugasanga wenda banabishyize hamwe bakora umuntu aniveriseri bamutunguye ngaho bamenaho amazi ngaho bashyira keka bakamusiga mu maso bya bintu tatu tubite wakirundi n'uwa kinyarwanda nibo bakwiye guhuza imico bya bintu mubona bifite gahunda ni imivamahanga ariko gusa ni byiza uba utabikoze aba ari umuturage wabikora ukaba uri umusirimu ubu ni ko bifatwa niko babifata cyane ariko ntabwo tubirwanya ariko byakagombye gukorwa mu buryo bwiza kurusha buriya cyane ubwo yaba mushaka uburyo bwiza kurusha buriya tuzabasobanurira kuko nabyo turabifite kuko hari igihe ujya kumwe ukabona umuntu baramufashe bamuteye amazi yari agiye ahantu yego ni byiza ni surprise pe urumva ariko yewe hari ukuntu njya mbibona ni surprise ariko buriya hari ukuntu uba ubangamye biriya bintu kandi ni byiza kuzirikana ko umuntu muri abanyaburanda bemera cyane buriya ntubona ibi bintu by'amaniveste we nta nubwo akunda kubikora cyane ko buriya aho bwiye amaze kubona imyaka umwaka wiyongereye amubabaza avuga ati ndimo ndasaza ati ndimo ndasaza bigeze muri afurika ni ikinyuranye muri afurika yacu abantu iby'amaniveriseri babishyize imbere
Afrika se ahubwo bya bintu njye nima kiri ubyite ko ari ukuri cyo murakwa. Byajya kumera kimwe. Kuko niba ufashe amafaranga ibyo manifesteri ngiye kwishima yego yawe ni byiza kwishima ni byiza bituma niba ari unafite n'ibibazo ubyirenganyiza kandi unamenya ko unafite n'abantu bakugaragiye ku buryo ubonye abantu bakora aniveriseri banyuze icumi buri wese ufite umugisha ukomeye cyane kuko bigaragara ko babakwitaho erega nta n'umwe udakenera fegisiyo turabizi ariko se iya fegisiyo ntabwo yakenewe pe ariko se bya bintu mu bijyanye n'iterambere ry'umuntu cyangwa imibereho bya bintu hari ikintu bimufasha mu buryo bw'imitekerereze bw'iterambere mu buryo bw'imitekerereze gusa icyo nzi cyo ni uko umuntu amenyereye kubikorerwa iyo atabikorewe asa n'umuntu arwaye uwo munsi ibyo turabizi ariko nyine bimeze nk'aho wenda nko kudabagira ni uguteta twabishyira muri iyo nyine buriya buzima twabukopeye hanze twabukopeye hanze kuko uriya iriya kato ndumva hanze hari igihe ujya kumukubona nk'umuntu sinzi nigeze kumva ngo yiba ari edisherani ngo yigeze gukoresha ngo bamukuriye anive bazana icyo nakwita umutsima mu kinyarwanda ngo batabyuma bahita bumva umutsima ariko ubundi bahita umutsima wa kizungu ngo bawuguze ngo miliyoni icumi z'amanyarwanda inaha ndumva ishobora guhagarara muri 80 cyangwa 100 ariko biterwa n'ubushaka hari n'igihe wenda yahagarara muri 200 ariko hari n'aho tuzi ngo bakorera muri za 80 ubwo bazaduha akazi tubabamaze ahubwo biriya bintu ucyumva gutyo unyunguye igitekerezo cy'ibintu ukuntu abibonaga nanjye biriya bintu by'amakeke cyane gutegura keke gutegura ibirori nk'aho wakoresheje ubukwe hari n'abakoresha byose amabije muganira nk'uko bivuze izo miliyoni icumi ukoresha bije ukagira ngo ni ubukwe yateguye cyane rwose burajye njya mbona ibintu biba byiza buriya njyewe icyo nemera imyizerere yanjye nemera ko kwizihiza niba ko wafashe icyemezo cyo kwizihiza aniveriseri akajya ibitekerezo nk'umuntu utishoboye akagira ukavuga ati negereye umuntu utishoboye njya njya gukora aniveriseri yanjye nishimira yuko hari undi muntu ndemeye ubuzima muri uwo mwaka wengereyeho hari indi revo ugejeje ku wundi muntu ukamuzamura ubuzima kuko biba ari byiza ni uko abantu benshi babaye mu yindi si kandi biriya bintu bijyanye na jenoside usanga n'uburyarya nta rukundo rwari rurimo uzasanga ari ukuza kubera ko wumva ngo wenda hari inzoga hari soda hari abaza baje kunywa hari kunywa no kurya turi aho turaneza kunywa turigendera ariko biba bishongishe ntabwo mbibonamo nk'urukundo cye cyangwa se irindi terambere baba bazaniye umuntu kuko buriya njyewe ndetse njyewe ntawe urabinkorera uretse ko njyewe ntabwo mbimenye ntabwo atuma banabinkorera kubera ko njye sinabikunda kugira ngo nanjye ni uko gusa hari umuntu wigeze kuntungura ndamusuhuje cyane ku kigo ariko kubera ko njyewe iyo uba wenda byaramfatiranye yuko ntanavukiye mu mujyi cyane wa Kigali ku buryo mbimenya cyane ahubwo naje nawujemo nkuze simbizi hari abavuga ngo baravukiyemo njye sinabuvukiyemo rwose ntabwo ari iwacu gusa ntabwo ari kure cyane nabo ntabwo ari kure cyane kujya mu rugo abantu bavukiye i Kigali rwose buri usanga ari imbarwa usanga akenshi abenshi bakavukira bari mu ntara ishonyije no ku kigo usanga cyangwa hariho hose usanga barimo ubwira umuntu wa nyine akabitinya cyane cyane nk'abantu bavuga cyangwa ntabwo ashobora kuvuga umuntu cyangwa ntajya bwavuga cyangwa hirya za kure bose usanga bavuga ngo bavuga i Kigali za Nyamirambo ngo za Remera za Gisozi za he hose ni ukuvuga ngo ntabwo waba uri proud hano bavuga ntabwo waba amakuru yose niyo nakubwiraga buriya njye uwo muntu yaraje arabinkorera ansukaho amazi nzana n'ibyo ngibyo ndavuga ntibyamare nuko atangiye kunyihagira noneho ni amahoro ndabikizwa n'iki arambwira ati nyamara tuza rwose tuza ni surprise mukubise ndacereka birakorwa bimaze gukorwa ariko buriya bamenye batarayibonye kuko buriya hari ukuntu umuntu ajisha ariko naragiye ndi ngenye n'abandi kabisa barabimpuze kuko biriya bintu bimpuze pe ntabwo nari mbimenyereye ngewe ntabwo mubeshye rwose biriya bintu nta wenda bishobora kuba byanagira n'ingaruka ku bantu benshi kandi uzajya kumva umuntu yanihebye
ejo bagiye kwa makuza giye mu nyubako arahanutse yihonze hasi bya byo kwiyahura nabyo bigendana na uko bira bintu niba ukoreye umuntu anniversaire ejo akonya kayibona atakwa ko zanshuriza mu cyitso rero ntazari inshuti ahubwo zari barimwe ahubwo mwamumenyereje yuko atagomba kuba wenyine kuba wenyine mumuri hafi buri abo mwaka wakushize wa kabiri abantu babantu afite mwamuhaze ati kuko nawe ubwabo bakwima gutekereza kwa ko nibaza bagusura ntumenya ni inshuti ni itari inshuti ni iyihe ntabwo umenya ngo inshuti nzima ni iyihe itari inshuti ni iyihe bivuze ngo niyo hantu usanga hari umuntu umusore yamwanze yanze umukobwa umukobwa anafashe yiyahuye kubyakira ababyamuranye kubyakira kubera ko yamenyereye ba bantu bamuba hafi adafite akamaro ariko baba ari ngaho kubyutse ese urwaye umutwe umeze ute barana kurwaza ku ngufu noneho bikagera aho ngaho ukabwota ndumva ntameze neza kandi umeze neza kugira ngo wumve uko bavuga rero rwose pe ntabwo tubyanze ariko mujye mubikora mu buryo mbonereka ko umuntu isaha n'isaha ntabwo bihora ari byiza cyane ntabwo bihora ari byiza cyane iyo umenyereje umuntu afegisiyo ukagira ngo ukayigabanya cyangwa ukayereka uriya muntu byamuviramo ingaruka mbi cyane byamuviramo ingaruka mbi cyane tunasuhuza abantu baza muri ibyo baje kuvumba batazanye n'urukundo rw'uwo muntu baje gushungera gusa ari no utaje kuvumba wenda akaza afite iyo contribution ugasanga wenda arayizanye yamara kuyihageza ugasanga wenda yitanze ku bwa pressure wamushyizeho arakunda yishyizeho araje ariko ajya atabyishimiye bibaho cyane rwose ukamuhamagara gutya mugakontribuye mugakontribuye kandi wenda yari ifite plan yindi ukamubarishimira ari nk'iyo idasobanutse cyane rwose twaboneraho gushimira abadukurikira umunsi ku munsi wowe wakoze subscribe wowe utarayikora turawushimiye byaba byiza iyo ukoze comment ni ikintu cy'ingenzi cyane like ni sawa comment tumenye comment yose wakwandikaho nta kibi dutwaye kuko dufasha kumenya uko mwakira ibintu niyo usharinze buriya biradufasha cyane kandi tuburira cyangwa se twongera kwibutsa abantu bakora subscribe ntukayikore buri gihe kuko kongera gukoraho ubivanyeho iyo uzi ko wayikoze ntuzongere kuyikoraho uzicecekere rwose ntabwo tuzongera wowe ntabwo tuzongera ntabwo kureba kuvuga ngo ugiye kuyikora iyo uzi ko wayikanzeho ubyihorere kuko iyo ukanze uhita ivaho ntabwo ari byiza cyane ntabwo wakandika bisubiyeho yego tubonereho buriya na ka notification ni buriya kaba keza cyane iyo ugakoze ari amatwi kaza nkazamuka ari abakoretse all cyane ku buryo video tukiyishyira hanze uba mu ba mbere bayibonye cyane yego turabashimiye gira ibihe byiza.